Muheto ni victime ntabwo ari umuntu wo gufungwa. Iki ni igitekerezo cya Godfather. According kuri Muheto ku mwana warurangije secondaire akaza agahabwa platform ya Miss Rwanda ibyo byo ni bisanzwe ku myaka 18 ariko akagerekaho ibibazo Muheto yahuye nabyo byo kwisanga muri zira kese zimeze kuriya umwana ungana kura nibwo ari kurangiza secondaire akisanga mu manza nka ziriya nubwo muruva ngo twateye imbere ariko ntabwo musubira inyuma ngo murebe uri amwana yangiritse mu mutwe bingana gute niki cyasunikiye Muheto kwiyahuza izo nzoga nuko yarasanzwe ari umusinzi ntabwo ariko bimeze uyu mwana yisanze ku mutwe yikuriye ibintu adashobora kugusiporta ufata umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu ukamurundaho ikibazo kiremere nk'iki gihugu kingana kuriye isi yose u Rwanda rwose rumuhanze amaso ahubwo umwana arakomeye kuba ataraniyahuye icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ntabwo nshaka kwinjira mu muryango ntabwo dushaka kwinjira mu muryango wa Muheto wagombye kumuba hafi reka none iki ngiki nkibaza umuryango nyarwanda nkibaza n'ubuyobozi bwakabaye bumureberera nk'umwana wari bari bahaye platform niki bamufashije kumuha akazi bamuhaye akazi abona amafaranga yo kugura ibyo biyobyabwenge kugira ngo abashe no kurwana ibiri mu mutwe we Muheto nk'umwana muto w'imyaka 18 wari wisanze muri situation nk'iriya u Rwanda rwose rumutera amabuye abakunzi ba Prince Kid bamuvumira kugahera aho bamubonye bamubulinga uretse kwiyahuza inzoga agomba gukora iki kuki batamushakiye umukansara kuki batamushakiye umuntu umuba hafi umwana urangije secondaire akisanga abantu babafana ba Prince Kid ari kumubulinga akora twamubulingaga cyangwa abantu bamubulingaga mwagize ngo Prince uyu ngiye akora iki oke ku rundi ruhande itegeko ni itegeko itegeko ntabwo ushobora kurizana ibyo ngibyo itegeko ni itegeko nuko kandi yuje imyaka y'ubukure uya masaha yarenga 8 ariko dusubira inyuma turuganira nk'abantu hano ntabwo turukorera amatwi kwisha ku mategeko mbibuze ko ibintu bitekerezo bya Godfather uyu mwana uretse we nawe nk'umuntu w'umugabo urahanga cyangwa n'undi muntu ijya mu nkweto z'uriya mwana ibi bintu yanyuzemo hanyuma noneho agire access yo kugira ngo abone amafaranga ashobora kugura ibyo biyobyabwenge ngo uyu mwana yaricajwe araganirizwa ababyeyi baramwegereye runanira yafunze mu mike gato ko ngiye kurangiza so ababyeyi baramwegereye hari abakansara baganirije Muheto niba byonyine mwarakurikiye ibintu bintu mukareba uyu mwana urugendo yanyuze amakimara kuba misi twarebye ko abaye misi tubona ku rugamba yego basabye happiness ari ama video aracicikana Prince Kid yamusabye bagiye ku kibuye bira byose twarabibonye ariko se ubuzima bw'uyu mwana nyuma yaje kubwitwara moto yaje kubaho ati ibi byose ni ingaruka z'ibibazo uriya mwana yanyuzemo ntabwo Miss Rwanda iri kamba uyu mwana yambaye ikamba ry'amahwa ariyo mpamvu dusaba niba hari n'abacamanza n'uyu mwana bari kugenda kubera ibintu byo gutwara niba cyane no kumucira urubanza bamanze basubira inyuma gato barebe uyu mwana urugendo rwe no kugira ngo yisanga ashobora gutwara imodoka adafite driving license mental health y'umwana yari imeze gute ko nta myaka 3-4 ishize uyu mwana anyuze muri ibibazo kandi atuje imyaka y'ubukuru ariko ari kuba mu buteenager Muheto yararangaranwe iki ni igitekerezo cya Godfather Muheto yararangaranwe ngiye gusoza niba rero nk'uko bahaturi gutanga example ukavuga ko DY aho ngaho ni icyaha gikomeye garuka wumve ko ihungabana ari ikintu cyitabwaho cyane kandi uwo muntu bakamwita bakamushakira n'ibisubizo by'ikibazo afite ntabwo gushakira Muheto akazi ntabwo byari bihagije nko kumushakira abantu bamwita bakareba niba uwo mwana ntahungabana yagize kubona umuntu ashobora kuburingwa na sosiyete yose niba ntangaruka byamugizeho ntabwo yigeze sinzi niba arabonye hafi y'icyo kintu
So soza rero Muheto ntabwo akuye gufungwa ahubwo akomba kwitabwaho n'abaganga kuko uyu mwana yahuye n'ibintu n'umuntu w'umugabo adashobora gusiporta. So nge ku ruhande rwanjye ibintu murabyibuka ejo bundi umunsi yafashwe mwarabonye ko nahise nkora space ariko ndigaya ndayifunga mwabonye ko nakoze tweet ngahita nyisiba ako kanya kuko narigaye nanashwije ubwo uravuga ndi mu biki ntabwo ukora gusanga katangaza inkuru uyu mwana it has a problem nahise mbisiba mwarabibonye n'abantu bafashe iyo record nahise ngenda ndabasaba mu bisiba babikuraho. So igitekerezo cyanjye rero nasabaga niba bishoboka pe hari no gukora space hari no gukora no gusesengura ntituvuge kuri Muheto wagonze ubugira kabiri tumanze turebe Muheto n'urugendo anyuzemo ahabereye misi uyu mwana yahuye n'ibikomeye murakoze. Yeah but for the kabazo gato go ahead. Yeah thank you Kevin urakoze. Yes ura I know I agree with you ni ku ruhande rwawe rwose nje navuze ikintu cya rehabilitation kuko gufunga siwo muti ariko amategeko at the end of the day iki kintu wenda usanze turi kuvugaho cya public opinion wenda kuba bapostinze polisi yapostinze Muheto publicly kuriya ntabwo numvise feedback yawe yari wowe urabyumva ute it was good. Yeah. My friend itegeko ni itegeko ntabwo itegeko rigira sentiment ibingibi turi kuvuga nka public opinion nkuru kubivuga ahangaha itegeko ntabwo rigira sentiment ni itegeko nta kintu polisi yakoze itagombaga gukora sibyo ibyo yakoze ni itegeko yagiye muri record isanga Muheto n'ubugira kabira gonze urimo kunyumva barapratika barashyira amategeko mu itegeko barakora ntabwo ari special Muheto nta munyarwanda urutundi umunyarwanda arangana n'undi itegeko retreating abantu mu buryo bungana ariko none twe tugaruke mu muryango se tukubyumvikana iki kintu cyo ngo bamubudarabye ntabwo ari special ntabwo ni umuntu nk'abandi ni umuturage ni umutura Rwanda yujuje imyaka y'ubukure nakora icyaha aragihanirwa ibyo polisi yakoze nta kintu tuyinengaho nibyo yagombaga gukora yakurikije protocol ntabwo polisi ishyize na sentiment ntabwo polisi ishobora kuza ngo se wa Muheto ngo ni uyu ngo Muheto ngo ni misi oya misi umusirikari umupolisi umuhinzi itegeko ni rimwe ntabwo sinzi n'impamvu keretse niba abantu mutamenya amategeko yo mu Rwanda nta comment mwabishyiraho itegeko ridutritinga mu rwego rumwe niba mubona umuntu nka gasana wayoboye polisi ari aho ari generali bakamuriza pandagara akagenda akajya amageragera akajya kurya ibigori nibwo budasa mu muryango ibyo ngibyo ntimushyireho comment tugaruke mu muryango kibazo cya Muheto ntabwo Muheto nimujya no kumukatira kuri ibyaha yakoze mugiye gukatira umurwayi umwana ku myaka 18 wa facing ibintu byari bimuremereye atashobora guhanduringa kubona abanyarwanda twese tumubuli kuko Prince Kid yari afite abafana benshi so kubona uyu mwana arashobora kwiyahuza ibiyobyabwenge inzoga akatwara yasinze mbere yuko mucira urubanza mumaze murebe ingaruka y'ibyo bintu nimva n'imvano y'icyo kintu niko mbitekereza nge nonese Godfather abantu bose banyuze muri ibyo bintu bahura na depression ku buryo akakanya twakwicara tukumva yuko ibyo bintu yanyuzemo ari byo biri gutera iki kibazo turate kureba turebe ngo ese uriya mwana mbere yuko ahura n'ibibazo yahuye nabyo 90% kwishyira nyine igitekerezo ndi gutanga 90% biragaragara ko uyu mwana kugira ngo yisange muri situation hari impamvu ishobora kubimutera ko dushobora kuvuga se nti gutu uyu mwana ashobora kwisanga muri situation anywa inzoga bigeze gutya nuza kureba hari impamvu ibitera urikumva nge ni opinion yanjye nuko bitekereza kubona umwana w'umukobwa ku myaka 18 ashobora kwikorera case nk'iriya yarangiza kwikorera case nk'iriya mwese murabizi hano ukuntu Muheto izina Muheto byari byabaye we na Mutesi Jolly ariko fata we na Mutesi Jolly yari machua yarakuzemo ngaho fata uriya mwana Muheto ntabwo tuzi muri karate yaho yanyuraga ibyo bamukoreraga abamuburingaga niba ari kuri social media gusa ntabwo mbizi sibyo hanyuma tuze turabona izi ni ingaruka z'ibyo uriya mwana yafesinze
nigitekerezo cyanjye kiminike godfather yegurikije point nkurikije point uri kuvuga bivuze yuko abantu bose nubundi bagakwe kuzajya bafatwa muri ubwo buryo bagakwe nyine ubwo nyine hari ubundi buryo bazajya baba treatinga nyine mu buryo munamwe muri gutekereza bumva ko bafite depression kandi ibyo bintu bagiye kubijyamo nkeka yuko icyo gihe nta magara baba bari kurengera ntabwo wavuga ngo umuntu ngo yatwaye ngo ngafite depression ngo kubera ibintu yanyuzemo ibyo bintu byo kubyihangana wumve yuko umuntu wamugira ikigongwe kandi uzi ko ibyo bintu ari amakosa already ntabwo uri kumva maze wumve point yanjye polisi yakoze icyo yagombaga gukora yakoze icyo bagombaga gukora ku munyarwanda uwo ari we wese ngiye hano turi kuganira nk'umuryango niyo mpamvu nuko nanze kwinjira mu muryango abifitiye uburenganzira bitanakwiye nari kunenga umuryango we but I have no right ntago nshaka kwinjira yuko nago nzo umuryango ntago nshaka kumenya ariyo mpamvu rero kuba ntafite uburenganzira bwo kwinjira mu muryango wa Muheto aya masaha ndinjira mu muryango nyarwanda ndaza kwinjira muri uyu muryango nyarwanda muri komunite nyarwanda hano kuko nyifiteho nanjye nyirimo ndaza kwigaya mu bigaya ntabwo ndibuze yoza ko afite ububasha aba afite n'ubwo burenganzira nari kunenga umuryango we ariko ntabwo mfitiye ububasha ndanenga umuryango nyarwanda Muheto nk'umwana w'imyaka 18 wahuye na biriya bibazo ubuzima bwe nyuma yo guhura no gufacinga iriya bullying no gufacinga ibibazo bingana kuriya Muheto yaje gukomeza ubuhe buzima ese iyo bullying yarakomeje iva kuri social media gukomeza mu buzima busanzwe ese uyu mwana yabonye protection uyu mwana yaraganirijwe hari umuntu wamwegereye ku buryo abashe guhanduringa kino kintu gikomeye n'umuntu w'umugabo kugihanduringa ntekereza ko ushobora kumuvuna that is my question nicyo kintu ndi kwibaza so nkavuga rero ahangaha ngenda nenga umuryango nyarwanda niba hatarabayeho kwita kuri uyu mwana so ku ruhande rwanjye rero nkavuga nti ikigaragara nuko Muheto 90% ibi bibazo ahuye nabyo byo kwisanga asinda mbona yaba yarabitewe niki kibazo yahuye nacyo cyo gukorerwa bullying n'abakunzi ba Prince Kid ndetse no kuba adashobora gusupporta bira bibazo yahuye nabyo ku myaka yari afite nibwo aragitaninga akiba mu teenager umwana akiri kuragaza secondaire yari kiri muto ya cyane murakoze cha dame kuranyumva Dameko muranyumva. Dameko banza ari. Dameko se yabafite ikibazo. Ko njye we naje hanga. Dameko ashakwa. Nari ndi muri transition ibereye mu byanjye. Okay nagarutse reka dupe abantu banije. Umva nkubwire. Ahantu uri kujya ntago mbye mashaka kandi turi kuri sensitive topic please. Seko numva byegereje umutima mwana wanje. Oyo yewe agahinda kabakanyisha ahantu wagiye ibintu abantu bavuze ntago wabyumvise. So narimo nkurikiranira hafi reka twumve Juliet yari yamanitse ubwo nabandi bagende bamanika tugenda tubumva ubwo mbere nyuma yuko Juliet avuga hahita havuga wo bita Yanki yego mwiriwe nashakaga kugira ndabasuje mwese kandi mwakoze ku bwi space godfather yakoze ku raising awareness ku bintu biri kuba ku buzima bwa divine Muheto ariko ntago mbizi nimba tuzi neza yuko afite ikibazo cy'inzoga I don't think yuko alcoholism no gusinda ari ikintu kimwe nago nibaza ko ari byo so I don't know nago twajya guhita dufata umuntu tuhite tumushinja yuko yabaye mu alcoholic ibyo ngibyo sinibaza ko ari byo ariko nimba ariko bimeze nkuko abivuze nibaza ko akeneye help and family nkuko yabivuze abashuti ababa muba hafi bamuba hafi njyewe numva ko nshaka kuvuga numvishe bavuga ba feministe kandi ndi mu bantu bakomase so icya mbere njye nago nibaza ko nishimiye kubona kuri abanditse ko divine bamufashe atwaye adafite permis niwe muntu wa mbere mbonye nta muntu wabajije nta
nta kindi kintu cyabiturutseho nkabona tweet ya police nibihari hari umuntu w'umufana we cyangwa umuryango we wabajije aho ari bakaba badusubije byo byaba byumvikana ariko mu gihe nta yindi tweet ihari wenda yo kuvuga ngo umuryango we wamushatsura mubura bakaba bari kubaza police kuri Twitter ikaba iri kubamenyesha yuko bamufite aho ngaho byaba byumvikana ariko not out of the blue kuko nkuko bahora bashishikariza abantu kutabulinga uyu mwana w'umukobwa agiye guhura n'ibindi bibazo byo gushindwa ko ari umusinzi sibyo nagara kuvuga ko icyambere ndashaka gutanga disclaimer nanga abantu batwara abasinzi kandi icyo yakoze nk'icyaha sibyo ariko gufata bagafata tweet bakerera bakahita bamwandiki bandika gutyo nta wundi muntu ndabona babyandikiye that is why ndi kubivuga hari no wa mu parlementaire wigeze gusaba imbabazi anavuga yuko asabye imbabazi ko atazongera gusinda sinigeze mbona ama tweet ye ya mbere police imwandika ko yigeze asinda muraza kunyibutsa ukuntu yitwa sibyo ariko kubona uyu mwana w'umukobwa ariyo bafashe bagaheraho bagahita bavuga bati iramenyesha bamenyeshaga abandi batumenyeshaga twebwe bamenyeshaga umuryango we bamenyeshaga abafana be so niyo mpamvu me I got confused numva ko atari ikintu cyiza kuko ubu ngubu bamushore babyita gute ni nko kugufata bakaguhereza public arabizi neza yuko social media ba youtubers na turi kuri space definitely people bazamuvugaho kandi mu byukuri ntago nibaza ko ari ikintu cyiza ariko icyaha yakoze icyo ni icyaha ntago ndi kuvuga ko ibyo yakoze ari byiza ntago ibyo yakoze ari byiza kandi umuntu wari we wese gutwara umuntu yanyoye ntago ari byo bibishyira ubuzima ari ubwawe mu kaga ndetse n'abantu bari ku ruhande rwawe donc abantu usanze mu muhanda ibyo ngibyo ntago ari byo ariko kuri aba twitinze nicyo kibazo mfite kandi biriya mwagiye muvuga ko ari public figure nta muntu sinigeze mbona umuntu wamubaririje ari umufana we uvuga ati nabuze Muheto yagiye hehe niyo mpamvu nibajije out of the blue why would they tweet bavuga bati turamenyesha yuko yasinze kandi ntagatwara afite permis so abari kutwataka ngo aba feministe iki nge nabajije sinigeze mvuga ngo umugore kuki please ya nabajije impamvu ni kubera iki Muheto ari ugiye kuba example yabatwara basinze muri iki gihugu cyangwa kuri uyu munsi muri uku kwezi kubera iki we barashaka umuyuzinga as an example what would they use her as an example bafite wa mupapa ni example wenyine yaranatubwiye yuko yasohoye n'igitabo uriya ni example kandi yanahora twigisha kuko atari byiza gusinda right that's an example he was a yari ni umuparlementaire aranabyemera kuki bahise bafata uyu mwana w'umukobwa Muheto akaba ariwe bakoresheje mu donc example ya tweet muri uyu mugoro that's the only issue I have with this whole thing murakoze wareka nkamusubiza nkakoresha akantu wanyumvishe nabi Juliet ntabwo navuze ko Muheto ari alcoholic sibyo navuze ko niba bibaye ubugira kabiri kuko nujye kureba mu itangazo kandi birazwi wabonye imodoka ya mbere ni ubugira kabiri uyu mwana agonze akoze accident kubera bavuga ko yasinze cyangwa yanyoye ahangaha ho urukumva ko ni ikibazo urumva ko niba bibaye ubugira kabiri no muri statement ya police mu itangazo bashyizeho biragaragara ariko reka babwire nk'aba feministe niba muhari mukora kuko mu exist mubeho muhari it time kuko ntekereza ko uyu mwana na Muheto ntabwo iki cyaha yagikoze nibyo ariko icyaha Muheto yakoze imva n'imvano cyangwa impamvu yatumye icyaha kibaho ni ikihe impamvu ni iyihe iyo mpamvu turi dakoro nayo uyu mwana yaratereranwe uyu mwana yanyuze mu bintu n'umuntu mukuru mwese muri ahangaha